Reka mbabwire njye ndambagize uko byagenze. Nagiye na ndabica mu nshamake. Umukobwa umwe twaruzuraga rwose ndi hafi kurambagiza. Ngezeyo turaganira aramperekeza. Ngeze hafi aho twari hafi gutandukana haza umwizera dusengana. Yaba ibyo abakobwa wihuta rero ariko n'Imana yatumye biba gutyo ngo indengere. Aravuga rero uwo mwene data aramita arasoza nka mwene data Yesu ashimwe. Yaravuga ati ahita ngo gutyo ndeba ntabwo abagize. Ahita avuga ngo tungaye umukobwa muri iki wagenyera tewe kumwe twaruhanye ntiyahagera abatwara mucyo ntibahagera abayobozi bagenzi banjye ntibahagera. Uretse wowe ariko ubwo numva nahise ngira akantu turi kumwe hano ariko ati burya ureba nangaki ngo uretse ne aha nigendera amahoro ndashaka kumbwira ngo mbisubiremo. Iyi Imana itanga ibanga ryayo ryo kureba mu mutima abagore benshi bari kubura abagabo n'abagabo benshi bari kubura abagore kubera iki se? Hari umugabo umwe yagiye kubabwira nagiye umugabo ndeba mwese nta ndagira mu rugo ntawe uzi nuko umugabo umwe rero korari abatwara mucyo twari twasohoye dividi y'umuraba duhurira mwari atisamwe ati umuraba numvise ko wasohotse kuri dividi ni cyane rwose nabona he ni kuri magaze Elshadari iduka ryanjye niko ryitwaga ati yewe ati wanjye ni hariya ati reka tuhagere hanyuma ndebe utwo mfata hanyuma tujyanirane mwene data dusangire urugendo rw'umukirisito tujyana iwe tugeze ku muryango iwe hari igipangu arakomanga umwana aza bwangu arakingura arangije gukingura aratirika rero noneho mwihangane ndasaba umugabo twari kumwe none se uriya mwana wirutse ni uwanjye noneho umugabo nyine ikimuri ku mutima nawe urakimba n'icyatsi kugira byaza wabiterewe noneho ndabibukirana mwose none se ufite abana bangahe ukagira n'ibyana bingahe ataragira icyo asubiza kumara ndabwira ntibabibwire ikibazo si bariya abana ikibazo ni wowe yahise arakara arapfureka mwayakora ati bitu nari njye kujya kurasa ijya kwigura uhagere ikibazo cyawe ijuru niryo rikizi niba urugo rwawe wararwikirije agatuna mbene umugore atavuga ubwo se wajya kwica n'urugo rw'imana mu ijuru niba uri umugore w'intare mu rugo ze umugabo agahora yigengesereye ngo adakoma rutenderi ubwo wajya kwica urugo rw'imana mu ijuru ni nayo mpamvu yari imana yavuze ngo abagabo babiri bazabahinga umwe azajyana undi agenda atera abagore babiri bazabasuka ku rusyo rumwe umwe azajyana undi agenda atera asigaye kubera iki se nuko imana itazigera yihangira ubwo binabaye bityo na cya shitani cyasubira mu ijuru nimba shitani se w'ibibi yaraciwe mu ijuru yari umuntu ugenda hagati y'ibitereko by'amatabaza byaka wowe umugabo w'urukara rumeze nk'urwa samweri mugufi nkange ubwo urumva wajya mu ijuru kumurika ko niba uramvuze gutya se hari abo nsumba ubwo noneho urumva byagenda bite icyo nshaka kubwira imana ikeneye imitima iboneye niba utemera umutima ngo yesu awuboneze umva hawe ubwikatire muvandimwe igihe kiracyahari ngo wisubireho nutisubiraho niwe wihombeje ntawe uzaba akuhombeje rwose reka dusome ibyahishuwe igice cya karindwi umurongo wa cumi na gatatu tugeze wa cumi na karindwi ibyahishuwe igice cya karindwi umurongo wa cumi na gatatu tugeze cumi na karindwi aravuga ngo umwe muri ba bakuru arambaza
Aba bambaye bishura byera ni bande kandi bavuye ndamusubiza mwami wanjye ni wowe arambwira aba naravuye mu rujya mwabaro mwinshi kandi bameshe bishura byabo babyegesha amaraso y'umwana w'intama nicyo gituma imbere y'intebe y'Imana bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro kandi yicaye ku ntebe izabamba ihema ryayo ntibazicwa n'inzara ukundi ntibazicwa n'inyota ukundi izuba ntirizabica cyangwa icyokere kuko umwana w'intama ari hagati y'intebe y'ubwami azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo kandi Imana izahanagura amarira ku maso ye ariko kunesha kwacu dore gushingira ku murongo wa 14 ngo aransubiza ati mwami wanjye ni wowe wize arambwira ati aba ni abavuye mu rurya mwabaro mwinshi kandi bameshe ibishura byabo babyegesha amaraso ya ntama w'Imana muvandimwe uyu mwabaro wo mu isi uzagera ku iherezo abana b'Imana dutahe dutahe iwacu ariko tuzawuca uzarwara uzambara ubusa ubukene buzagufata uzapfusha abantu uzagira ibibazo by'ibyuzi bibaho ariko muhumure hirya y'imibabaro hari umunezero umunezero kandi ufata abantu bose umubwiriza umwe waje muri Afurika twarabyize mu byigisho by'icyumweru cyo gusenga uyu musaza asubiye iwabo muri Amerika yaba mu misiyoneri muri Afurika amaze gusaza kandi yahaje mbere y'uko iz'ubwiteganirize y'izabukuru bibaho cyangwa guteganiriza abakozi bibaho ubu tubona amajyambere hari ibyagezeho ariko mbere siko byari bimeze noneho ngo uyu musaza ageze iwabo muri Amerika amaze kwakirwa ku bwato agiye kubona abona perezida wariho baramwakira banezerewe none baravuga ariko ubanza Imana idafata abantu kimwe njye nakora Imana kuva mu buto bwanjye nkaba ndinze saza ngeze muri uyu mujyi ntihagira n'umuntu umenya ko nahageze narakoreye Imana noneho ngo hageze akodesha akazu gato katagira n'ibikoresho urumva nta bushobozi yari afite abwira umugore wa madamu ngo mpita umugore rero madamu mwiriwe kumwanga kurikiriza se mwiriwe hari abagore bavuma hafi umuji ariko si mwe uri muri abakiriza nuko abwira umugore wa madamu ngo mpita ndati wacyatse Imana se wakoreye urakimbaza ntuzi ko twazanye mfite iki ibyo uyu murabyumva hari ababinyuzemo nkanjye nuko noneho wa mukozi w'Imana yibuka ko yavana umuremyi w'ijuru n'isi ubwo bakaba yizera abamusize aho ajya mu cyumba apfukamatima uzi ko nagukoreye nkwize none ngeze aho rukome ndafata aha ngafata ubusa nafata aha ngafata ubusa ngaho ngo muri ako kanya ijuru ryahise rimuhiyerekwa kandi ubwo yari yashariwe nk'uko twabitangiye mu gitekerezo abonye perezida yakirwa mu rwego rukanditse kandi ngo perezida yaravuye guhiga we haba umuntu n'umwaki ngo ahabwe yerekwa yerekwa yakirwa mu ijuru mu mihanda ya zahabu abamalayika bamushagaye araza kubwira umudamu ati ndatuza ikibazo cyanjye ijuru ryagikemuye nari mfite agahinda ko ntawanyakiriye ariko abasomye iki cyigisho kiravuga ngo erega ntabwo uragera imuhira ngo erega nturagenda ute ntagenda imuhira nawe nugera imuhira uzakirwa nk'umwami uyu muperezida ari kwakirwa cyicaye ku ntebe ariko igihe cye kizarangira kuko abaperezida bo mu isi bagira amahane ariko twebwe abana b'Imana tuzaba mu gitaramo kitazagira amahane isoza tuzaba umunezero utazagira impinduka umunsi y'izuba tuba mu bihe bibiri igihe cy'ibyiza n'igihe cy'ibibi igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka igihe cy'ibyishimo n'igihe cy'umubabaro nuko bihindurana kuri buri wese umukire mu rwego rwa gikire umukene mu rwego rwa umuntu wese mu rwego rwe
ariko muhumure Yesu agiye kuza aduhanagura amarira amen ariko azaduhanagura amarira ariko twamwemere ko atura mu bugingo bwacu agomba gukora mu ngerizi eshatu mu migambi mu mikorere mu mivugire ibintu bingahe ugomba kwegurira Yesu mu bintu bitatu mu bisirimure twumva mwongere mu bisubiremo ni ukuri umuntu uzagurira Yesu ibye mu migambi ye mu mikorere ye no mu mivugire ye azaba amuzi izina azaba amuzi izina azahabwa ibyo agiye kubabwira mu byahishuwe 2:17 umva uko azaba akuzi ibyahishuwe 2:17 ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero unesha nzamuha kuri Imana yahishwe muhe n'ibuye ryera ryanditseho izina rye rishya ritazwi n'umuntu wese keretse uzarihabwa gusa ariko ubwo bazandika izina ryawe ari uko yeguriye Yesu imigambi yawe imikorere yawe n'imivugire yawe ntabwo Yesu ahangiwe ntabwo Yesu ahangiwe kandi mu ijuru uzibukirwa ibintu bitandukanye n'ibyo mu isi twibukirwaho urugero mu isi abantu tubabara tubaha ibyiciro dukurikije ubutunzi bwo mu isi burya mu isi umukene yemerwa gake nibyo cyangwa si byo ariko umuntu bavuga bati uyu afite konti yemerewe nka Bill Gates arahita ati yahise rwose Bill Gates yahise umuntu bavuga bati hariya turi bavuga ngo ufite amashopu 6 afite amakamyo 5 ati za kimanza raza zaje nuko mu isi umuntu yemerwa ariko ndagira ngo mbamenyeshe muzi ukuntu bitwemerwa muzukuntu ijuru ritwemera reka tubaze bibiliya niyo gusubirisha ibyanjye soma Isaya 66:2 haravuga ngo kuko ibyo byose ukuboko kwanjye ariko kwabiremye bikabaho byose ni ku Uwiteka ariko nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindisha umushyitsi n'ijambo ryanjye mu isi bashobora kukubahira ubutunzi ufite ariko mu ijuru wemerwa ko watanze umutima wa Kristo akawuturamo muri bya bintu bingahe mu migambi mu mikorere mu mivugire cyakora mu ijuru uzibukirwa ubutunzi wari ufite kwawukoresheje mu gukiza imitima y'abantu ufite konti iremereye rwose ishimishije ariko utayikoresha mu gukiza imitima ibyo Yesu yavuze muri Matayo 28:19 ngo mugende mwigisha abandi nk'abasa ubutumwa bwiza utere inkunga umurimo w'Imana uko ijuru ryakubitiye mbabazi uko ijuru ryakubitiye none nta cyashitari cyasubirayo ijuru rikwemera ari uko utanze umutima wawe Kristo akawubamo ntugiraho umukinga ntabwo mu ijuru uzibukirwa ko wari utunze inka nyinshi umugani wacu uravuga ngo ntuzibukirwe ko watunze inka nyinshi uzibukirwe ko inka imwe watunze yakamiwe benshi uzibukirwe ko imwe watunze yakamiwe uzi kugira ngo urye ifiriti na mayonezi uhinduranya utazana agapfuge kamwe ngo kajye ku ifiriti y'umugabo uhabiye urugo rwe nako kavuga bati mba databuja na patro nawe arangaburira nka kimwe nawe we kugira amakonteri ariko ndagira ngo mbwira ngo mu ijuru ntuzibukirwa ko wari ufite konte ziremereye ntuzibukirwa ko wari ufite amafaranga menshi uzibukije icyo wayakoresheje nimba warakoresheje gukiza imitima y'abantu nimba warakoresheje gufasha abantu Imana yaremye ni icyo uzibukije muvandimwe nshuti yanjye Yesu agiye kuza ajyane abamwizeye niba warizeye urahirwa ubwo rero turangije abazabuze impanda
reka dukomeze kubazavuza induru none muvandimwe juti yanjye ko Yesu agiye kuza aho ntuzavuza induru reka turebe abazavuza induru abaribo Zefaniya igice cya mbere umurongo wa 14 na 15 Zefaniya igice cya mbere umurongo wa 14 na 15 ndagira ngo dusubire ku byo munsi nkuko twabitangiye umunsi w'Uwiteka uri bugufi ndetse umuhindo wawe ugeze hafi kandi urihuta intwari irataka inyinyiriwe uwo munsi ni umunsi w'uburakari ni umunsi w'amakuba n'umubabaro ni umunsi wo kurimbura no kwangiza ni umunsi urimo umwijima n'ibihu ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'icuraburindi ni umunsi wo kukuzimana n'induru bivugira mu midugudu y'ibihome n'iminara miremire nzihebesha abantu bagenda n'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka muvandimwe nshuti yanjye noneho rero umurongo wa 18 wumve uko hatubwira umurongo wa 18 ifeza zabo n'izahabu zabo ntabwo bizabasha kubakiza umunsi w'uburakari bw'Uwiteka se amagambo arumvikana cyangwa ntiyumvikane ifeza zabo n'izahabu zabo ubwo butunzi bwo ntibizabasha kubakiza ku munsi w'uburakari bwanjye muvandimwe nshuti yanjye gira imana nyambere mu migambi yawe ugira imana nyambere mu mikorere yawe kuko isi ntisakara ngo isi ntigende ite ngo isi ntigende isi ntisakaye muvandimwe kandi mbabwire ijambo imana yavuze rizasohora nta na rimwe ritakaye ariko icyo hari giteye agahinda ni uko abumva ubutumwa bwiza badakurikiza icyo bubabwira ahubwo babwa bataya byose ntacyo bitwaye nzigendera uko nshaka ni ibyawe rwose uzabyifashe igihe biri imbwirira mbwira ngo ubutunzi bwabo n'izahabu zabo ntibizabasha kubakiza ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka ariko umva inama ijambo ry'imana ritubwira muri Zefaniya igice cya kabiri umurongo wa mbere tugeze uwa gatatu Zefaniya igice cya kabiri umurongo wa mbere tugeze uwa gatatu umva nimuteranire hamwe ni ukuri muterane mwa bwoko butagira isoni mwe ibyategetswe bitarasohora umunsi utarahita n'umurama utaratumurwa n'umuyaga kandi uburakari bukaze bw'Uwiteka butarabageraho ni umunsi w'uburakari bw'Uwiteka utarabageraho mushake Uwiteka mwa bagwaneza bo mu isi mwese mwe mukomeze amategeko ye mushake gukiranuka no kugwa neza ahari ngo muzagenza mute muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka ni ukuvuga ngo icyo Imana idukeneyeho ni uko twemera intege nke zacu tukisubiraho tukamera nk'umwana w'ikirara tukagaruka kwa data tukamwemerera icyo tutasunganye ntabwo inzira iri yo gukira ariko ibindi isi ntisakaye umwana wa data isi ntisakaye reka tugende tujye muri Matayo 13 umurongo wa 49 Matayo 13 umurongo wa 49 Matayo 13 umurongo wa 49 uko niko bizaba ku munsi w'imperuka y'isi uko niko bizagenda abamarayika bazasohoka batoranye abanyabyaha mu bakiranutsi babajugunye mu itanura ry'umuriro niho bazaririra bagahekenyera mbere ni ukuvuga ngo Imana aho itandukaniye n'umuntu burya abantu urabona bamwe dufite amashuri make itegeko rijya gusohoka utazi ko nuko amategeko abaho ariko burya itegeko iyo ryasohotse mu igazeti ya leta y'igihugu ritangira guhana umuturage wese w'icyo gihugu nibyo cyangwa si byo none rero Imana aho itandukaniye natwe yandikira ijambo ryayo tuvuka ryaranditswe ngo hatazagira urwitwazo nk'uko amategeko ageze ahantu hatutarize n'amategeko nibyo cyangwa si byo
imana rero yandikije ijambo ryayo ngo rituyobore kandi nirituyobora turahirwa nitutemera ko rituyobora nitwe tuzaba twihombeje ariko imana yo ntabwo igihinduka Luka 23:30 Luka 23:30 uko atubwira niko bazatangira kubwira imisozi bati nimutugweho babwire n'udusozi bati nimudutwiki ariko mbabaza akabazo aya magambo barumvikana cyangwa ntibumvikana ni ukuvuga ngo iby'imana yavuze igihe kigeze kizagera aba nkatwe abenshi twiganye mu gihe cya Yeremiya amigisha Yeremiya Yeremiya hanura bamuhinduye umusazi mbese bisohoye bari bakimuhinduye umusazi iby'imana yavuze bizasohora byanze bikunze reka tujye mu byahishuwe igice cya 6:13 twumve ibyahishuwe igice cya 6:13 ibyahishuwe igice cya 6:13 haratubwira ngo inyenyeri zo mu ijuru zizagwa hasi nk'umutini inyeganyijwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije ijuru rikurwa nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bihisha mu buvumo bwo mu bitare babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho muduhisha amaso yicaye kuri iyi ntebe n'umujinya w'umwana w'intama kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye ninde ubasha guhagarara adatsinda hano usomye amagambo menshi ariko abakomeye bo mu isi bajya bakangata cyane bajya bakangata pe sinigeze ba muri politike simba muri politike sinzana no muri politike ariko nibuka ijambo rimwe umuperezida umwe Micombero yigeze avuga yaravuze ngo eka muga ge Micombero nishyize ko nzikurako subu aracyariho ubu se ba Bin Laden ba Saddam Hussein ba Kadhafi n'abandi reka nkubwire mwana wa data niba bigushobokera ku rwawe ruhande uce bugufi imbere y'umusa nibyo cyangwa si byo kandi nk'uko twabibonye iby'agakiza nigiye ku giti cyane ntawisangira n'undi umugabo n'umugore basangira igitanda ariko akiyakiza witwarira ngo muntu yawe agatwari ukutwari yawe agatwariye niyo mpamvu imana izajyana mu ijuru umuntu ku giti cye cyakora imana ishimwe umugore n'umugabo bakiranuka bazagenda bose ariko uzakiranuka ku giti cyawe muvandimwe nshuti yawe niba bigushobokeye ku rwawe ruhande umara amaze kubaha imana ugira imana nyambere mu migambi yawe mu mikorere yawe ibindi bize hejuru y'icyo Matayo 6:37 dusome aransubiza ubiha imbuto nziza n'umwana w'umuntu umurima n'isi imbuto nziza nizo bana b'ubwami urukundo n'abana b'umubi umwanzi niwe warubibye isarura n'imperuka y'isi abasaruzi n'abamarayika nk'uko urukungu rurandurwa rugatwikwa
niko bizaba ku mperuka y'isi. Umwana w'umuntu azatumisha abamarayika be bateranye ibintu bigusha byose n'inkozi z'ibibi babikure mu bwami bwe. Babajugunye mu itanura ry'umuriro niho bazaririra bagahekenyera amenyo. Icyo gihe abakiranutsi bazarabagirana nk'izuba mu bwami bwase. Ubitwa amati yumva niyumve. Impano izavuga ukuri n'ikinyoma bitandukane. Ubisi ntisakaye aho kugira ngo abantu bumve ukuri bumvira ikinyoma. None mwene data nawe mushiki wanjye, noneho rero ngo uwo munsi reka twumve uko Yesaya yawuvuze. Yesaya yarawuvuze, Yesaya igice cya kabiri, umva musome muvandimwe. Yesaya igice cya kabiri murambu abandi mwandike. Yesaya igice cya kabiri umurongo wa 17 aravuga ngo nuko agasuzuguro k'abantu kazashyirwa hasi n'ubwibone bw'abantu buzacishwa bugufi. Uwo munsi Uwiteka niwe uzogezwa wenyine, ibigirwamana bizashiraho rwose. Abantu bazinjira mu buvumo bwo mu bitare no mu nzoba zo mu butaka bahunga igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza n'icyubahiro cye, ubwo azahagurukana imbaraga aze guhindisha isi umushyitsi. Uwo munsi abantu bazajugunya ibishushanyo byabo bisengwa by'ifeza n'iby'izahabu byacuriwe gusengwa, babijugunyirwe n'ubucurama bajya kwihisha mu bugumo bwo mu bitare no mu bihanamanga, bahunga igitinyiro cy'Uwiteka n'ubwiza n'icyubahiro cye, ubwo azahagurukana imbaraga aje guhindisha isi umushyitsi. Nimureke kwishingikiriza ku bantu bafite umwuka mu mazuru, mbese mu bashiki. Muvandimwe nshuti yanjye, ngo agasuzuguro k'abantu kazashyirwa hasi, ubwibone bw'abantu buzacishwa bugufi. Uwo munsi Uwiteka ntuzogezwa. Muvandimwe nshuti yanjye, nibwira akantu gashekeje. Burya umuntu wakoze akazi k'ubuyi aba azi ngo atarashaka. Nibyo cyangwa sibyo? Nibyo cyangwa sibyo? Mbisubire, umuntu wakoze akazi k'ubuyi aba azi ngo ataragenda ate? Muvandimwe nshuti yanjye, rero ntabwo Imana itugirwa ngo uzatanga ruswa ngo yenda bagire aho bakugenda, ariko uzi kugira ngo impande zivuga warumvise ubutumwa bwiza uri umudivanize kavukire cyangwa yenda waba wagiye umunsi uri mburanwe n'abatubahiwe. Nahawe ku giti cyawe ngo wibaze wisubize, kuko igihe kigeze ngo umuntu amara amaze ku giti cye. Noneho rero dusome Matayo 25:41. Aratubwira ngo azabwira abari ibumoso ati nimuve aho ndi mwabivume mwe mujye mu muriro watunganirijwe umwanzi n'abamarayika. Sinzi niba iri jambo turi Imana ntiyigeze iteganiriza umuriro abantu. Subiremo wumve neza aya magambo. Umuriro wateganirijwe umwanzi n'abaki? N'abamarayika. Noneho Satani aravuga ati burya Yesu atsindiye Karuvari hakozwe ibintu bibiri, muri birarangiye. Navuze ngo birarangiye, umunyabyaha wize aracungwa. Birarangiye, Satani se aciriweho iki? Satani aravuga ati nciriweho iteka, birarangiye, nanjye sinzarimbuka jyenyine. Ngwino mu busambanyi, ubwo akakuvugisha ubusambanyi ukaba uri inyuma ye, ubwo yagushyize inyuma ye, nanjye sinzarimbuka jyenyine. Ngwino mu bujura, nawe ukajya inyuma ye y'umujura, nanjye sinzarimbuka jyenyine. Ngwino mu irondamoko,
nanjye sinzarimbuka genye icyo yagushukije icyo ari cyo cyose aziko ntaho azakujyana aziko ategereje kurimbuka aziko yatsinzwe by'iteka byose ariko agushuka kubwira ngo nawe kuzarimbuka se ko mwanga kuyo ko muri abantu b'imana satani ashuka abantu ntaho azabajyana yakiba mu ijuru ntazasubirayo n'isi yaranejejwe ashuka abantu akubwira ngo ntegereje kurimbuka njye sinshaka kuzarimbuka ngiye kuko imana yateganije umuriro wateganirijwe umwanzi n'abaki ubwo rero umuntu uzijyana mu muriro ni uko azaba ahisemo kuyoboka wa mwanzi cyangwa ba bamarayika babi reka dusome Luka sorry Mariko 10:24 Mariko igice cya 10 umurongo wa 24 iri somo abantu benshi barisobanura nabi ariko ubusobanuro bwabyo ni ubu abigishwa be batangazwa n'amagambo ye nuko Yesu arababwira ati bana banjye ni ukuri biraruhije ko abiringira ubutunzi binjira mu bwami bw'Imana unyumve neza Bibiliya yavuze ngo abiringira ubutunzi ariko abigisha benshi baravuga ngo nta mutunzi uri oya abatunzi biringira Imana bazinjira mu bwami bwo mu ijuru ariko abiringira ubutunzi ntibazinjira mu bwami bwo mu ijuru sinzi niba ayo magambo mubasha kuyatandukanya hari abiringira Imana bakagira Imana nyambere hari n'abiringira ubutunzi bakagira ubutunzi bwa nyambere dore iyo pica nyikwereke mu ipica ireba mwese muhuguke mu ngendo murabona iyi nzu ukuntu ipanga inzu igize gutya ntiyawe noneho hano ni Imana ni musumba zose ni umuntu wacumuye agacungu ni ibintu nguku gahunda Imana yatanze Imana umuntu iki ibintu ni iyi gahunda y'ijuru muhuguke tugenda ngiye gusoza gahunda y'ijuru ni uko itanga igice cya mbere umurongo wa mbere mbere na mbere iki none si ubwo si mbere na mbere Imana umuntu waremwe ku ijuru y'Imana azagacumura ntiyacungu none se niba utarize gucungu wagira ngo ucungu hari icyo bizakumarira ibintu rero ugomba kubikoresha ntibigogoreshe ariko satani nawe yahise ajya kubera ko aroga Imana agira gutya ibintu umuntu Imana gahunda y'Imana ni uko Imana ari mbere na mbere iki gahunda ya Satani ni uko mbere na mbere ibintu mbisubiremo ntabwo uzagira ibintu nyambere ngo ubane n'Imana mujye Imana idafite umwana reka mbaze abagabo ari aho nanjye nduruka nongeje imyaka 33 kuza simfite urugo mfite umugore nawe ni uwuhe mugabo uri aho wanyemeza ko hagira umugabo umwambura icyubahiro mu rugo rwe ejo yakomanga akamukingura undi mugabo wakwinjira iwawe akakwaka icyubahiro mwanze kubirondora cyane yagaruka yakomanga akamukingura none si ubwo nimba Imana yaraciye Satani mu ijuru yari ikegera gikomeye ari marayika utangaje urabona yajyana ka shitani gato kayisimbuje ibintu bishira ngo ni ukugira ngo bigendere cyatuwambere akagenda mu bushake bw'Imana ntabwo twebwe abadivantiza twigisha nk'aya madini y'ibinyamanywa ya madini ngo burya mbwe muntu yakiriye agakiza biba birangiye tugende kora ibyo icyarije ngo nacyarakoya duca umugani ngo ifundi ihamba kamere barakurutu ubundi uvuye guhamba ifundi wahambirijwe ajugunya ariko mu rugendo rwa gikirisitu ifundi ihamba kamere barakurutu urumva ngo urawemera Yesu mu migambi yawe nutagira gupfa mwana wa data umva ntabwo ibyawe ari nzabazwa ibyanjye sinzanabazwa ko ntakubwije uko reka dore iyi niba nasomye komantari nakoreje nyine nawe wisomere noneho rero tujye mu guteka kwa kabiri igice cya 8 wumva ukuntu Imana yavuze guteka kwa kabiri
igice cya munani turasoma umurongo wa cumi na kane na cumi n'umunani ariko hariya twumvise ko uzabona ishyano ari ugira ubutunzi nyambere nkibuka uw'iteka hagira uw'iteka nyambere cumi na karindwi na cumi n'umunani uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo bimpesheje ubutunzi ahubwo uzibuka uw'iteka imana yawe kuko ariguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranije indahiro na ba sekuruza banyu nk'uko irikomeza muri iki gihe nk'uko hano hatubwiye uzirinde we kwibwira ngo imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo bimpesheje ubutunzi ahubwo uzibuka uw'iteka imana yawe kuko ariguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi se buriye imana itavuye kuramuka wajya guhinga wajya gucuruza se wajya kudoda se hari umurimo wakora imana itavuye kuramuka yewe cumi na kabiri umurongo wa cumi avuga ngo uwiteka niwe ufashe mu biganza bye ubugingo bw'ikizima cyose n'umwuka w'umuntu we ubu turi kuvuga ni uko uwiteka afashe mu biganza bye umwuka wawe reka turebe noneho isomo rijya gusoza riravuga ngo mu rwa mbere rwa timoteyo cye cya gatandatu umurongo wa cumi na karindwi urwa mbere rwa timoteyo cye cya gatandatu umurongo wa cumi na karindwi wihanangiriza abatunzi mu by'iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa ahubwo biringira imana iduha byose itimana ngo tubinezerwe kandi bakora ibyiza baba batunzi mu murimo mwiza mu mirimo myiza babe abanyabuntu bakunda gutanga bibikira ubutunzi buzaba urufatiro rwiza mu gihe kizaza kugira ngo babone uko basingira ubugingo nyakuri bibikira ubutunzi buzaba urufatiro mu gihe kizaza bavandimwe shiti zanjye ngiye kubabwira agatekerezo iwacu hari umugabo yitwaga Karikurubu Karikurubu yakoreraga umuzungu w'umudage nuko Karikurubu igihe umuzungu manda ye yari irangiye aramubwira ati Karikurubu wambereye umukozi mwiza none ndagira ngo nkujyane iwacu mu budage wankundira tukajyana ndateze databuja kubona hano wampa akazi k'ubujaridiniye ubwo ko nta mashuri ngira ngo zajya gusaba akazi ahandi ko nta n'icyizere cy'uko uzagusimbura za kampa wanjyana nkanga nawe yari yarabyaye neza yari afite abana babiri n'umugore ajya muri komine azana atesitasiyo za komine hanyuma shebuja ajya kumwakira pasiporo n'ibindi bitegura urugendo kohereza iwabo bakamuha viza nk'uko byagenze uyu muzungu rero yari afite ibintu bibiri akunda icya mbere yakundaga imbwa ye icya kabiri yakundaga umukozi we Karikurubu igihe kigeze rero itike yari yakatishije asubira iwabo i Burayi hari mwiye n'umuryango we ndavuga uwo muzungu na Karikurubu n'umugore n'abana be babiri yamba ntabwo bari bayikatishije itike yaravugaga ati indi imaze gusaza ningera iwacu nzasaka imbwa ikiri ntoya iyi ni imfira ariko kuko yayikundaga hari ikintu kimwe yakoze yaravuze ati mbwanjye ndayikunda ndayihamba neza Karikurubu yatashye wa muzungu afata imbunda ye imbwa arayirasa amaze kuyirasa ashaka ikarito nziza cyane ashyiraho ambaraje arafunga neza ashyira hariya aho ngaho mu nzu yaho sinahageze Karikurubu nk'ejo aza mu kazi uko bisanzwe amaze kuza mu kazi uko bisanzwe shebuja aramubwira ati umukozi wanjye rero genda hariya mu busitani hariya hagati rwose ucukure atangira gucukura databuja ndacukura metero zingana atugeze hasi nko muri metero ebyiri arapima agejeje muri metero ebyiri araza ati databuja za metero bantegetse nazirangije genda muri iki cyumba arakimubwira uzane ikarita ihari agiye
ahasanga igikarito gishashagirana cyiza we urumva ikintu cyafunzwe n'umuzungu ufite ubushobozi aragaruka ati data nta kintu masanze oya genda uzane cya gikarito giteretse ku meza ye undati kimwe gishashagirana undati atereye nyumva kiraremereye urumva urubwa rw'umuzungu rwari rwariye neza ati byanze ngo atinyishyire he natishyira muri uriya ngo hasi kariko note uriya bazungu baraduhe ubwenge wagiye kunjyana n'umugore n'abana burayi agiye kunjyana n'umugore n'abana burayi size ntabyo ubutunzi ashyiramo none data buja mbigenze natirenzaho igitaka ati kandi tsindagira cyane kari kuri agatsindagira cyoke tsindagiragaho ibitekerezo bitagira guhinduka nabyo mu gitondo umuzungu yohereza kuzana wa mukozi we kari kuri ubu n'umugore n'abana ibyangombwa ntibari bifite nuko barazana bagera kwa shebuja noneho kari kuri databuja uzi ko ntiyaga mwerekeza ku kibuga bagenewe indege ya sabwe ati none buriya rero kuzuza ibyangombwa bijya nanjye ndabizi ibyangombwa byanjye bimwe iby'umugore n'abana bijyana ubuze ati genda aza nyuma iyo ugiye ku kibuga cy'indege indege itegereza amasaha iminota runaka ateganijwe si byo ninjiramo bageze ku kibuga cy'indege umuzungu yuzuriza umugore n'abana batoya nuko kari kuri ubu we yari kwiyuzuriza ariko kari kuri ubu we ibintu byari byamaze guhinduka ibintu byari byamaze guhinduka abakenya abazungu bazajya badujuga bagiye kujyana i burayi hanyuma nzi ko ubutunzi bugana kuriya nuko rutema ikirere rero igera n'igera bagafunga imiryango n'ubu gikomeje gutambuka ahabugenewe bafunga ataragenda kuko n'ubundi yari yagambiriye kutagenda aragenda avana tagisi vatire arihuta arasandaza hahandi yatsindagiye gahoro avanamo rwa rukarito arirukanka nimurebe kari kuru umugore n'abana bageze i burayi batenga amatimbumbi y'imbwa kari kuru batenga amatimbumbi y'imbwa umugore n'abana bagiye hehe niko bizagenda impanda rimwe nuko ivuze abana b'imana dukabyamye iki kirere dutashye mu ijuru abanza kubaha imana bari kurira ntawe ubahoza none muvandimwe nshuti yanjye utegereje iki ko impanda izakuvugiraho uri mu ya ndogo amasomo asoza nayo kwihana ndebye muri bibiliya kuko biriya ni igitabo nkunda cyane nasanze Yohana atangira kwigisha yatangiriye ku ijambo rivuga ngo mwihane Yohana igice cya gatatu mugende tubasome n'aya magambo asoza Yohana igice cya gatatu ni Matayo igice cya gatatu umurongo wa kabiri avuga ngo mwihane ku bwabwo mu ijuru uri hafi turabumvikana rero ngo mugenze mute noneho na Yesu atangira kwigisha nawe niko yabigenje nimurebe noneho Matayo igice cya kane umurongo wa cumi n'umwe Yesu ahera ubwo atangira kwigisha aravuga ati mwihane ku bwami bwo mu ijuru buri hafi ubwo kwihana nibwo butumwa bukwiye kubwirwa amahanga noneho tujye muri Yeremiya gatatu cumi na gatatu hari amagambo avuga ngo icyo nshaka ni kimwe ni uko wemera ibyaha byawe ibyo wacumuye ku Uwiteka nicyo nshaka ni kingahe ni uko wemera iki noneho tujye ku byakozwe n'intumwa cumi na ibyakozwe n'intumwa cumi na karindwi umurongo wa mirongo itatu ibyakozwe n'intumwa cumi na karindwi umurongo wa mirongo itatu ibyakozwe n'intumwa cumi na karindwi umurongo wa mirongo itatu ni uko iyo minsi yo kujijwa imana yarayirengagije ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kugenda gute turi kumwe ariko ngo itegeka abantu bose bari hose kugenda gute noneho rero tujye mu rwa kabiri rwa Yohana rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri umurongo wa mbere umva uko wavuga bana wanjye bato
mbandika ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Icyakora nihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ni we Yesu Kristo ukiranuka. Uwo ni wo mpongano y'ibyaha byacu. Nyamara si ibyaha byacu gusa, n'iby'abari mu isi. Noneho rero Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi, ategereje ko we nanjye tumusanga tukemera ibyaha byacu. Ubu urugi rw'imbabazi ntirurakingwa. Umuntu wemera ibyaha bye akabazwa nabyo akabyihana arababara. Ariko mu kuri kunyumvisha ko niba utemera ibyaha byawe, ngo umere nk'umugore umwe wacu. Umugore umwe wacu yagize ibibazo n'umugabo we, nuko nk'abakuru b'itorero tujya kunga, murabizi aba bayobozi b'amatorero muzi urugamba twagiye duhoramo. Nuko tugezeyo umugabo amurega ibyo amurega, arangira ati uremera ibyaha bihe? Umugore ngo bo, ngo nta cyaha na kimwe nemera, ngo ariko nsubiye mu rugo nta na kimwe cyazasubira. Sinzirimba mwumva Ikinyarwanda, turi hano twese, nta na kimwe ngenzane, ariko nsubiye mu rugo nta na kimwe cyazasubira. Murabumva abandi bakuru, arashaka gusubira mu rugo ariko ntiyemere iki? Ngo nta na kimwe nemere, ariko nsubiye mu rugo nta na kimwe cyazagenda gite? Cyazasubira. Bavandimwe, amacenga nk'ayo ntabwo ari mu bantu b'Imana bagenda. Reka muri uyu mugoroba twebwe abagihumeka dufite amahirwe yo kuba Yesu acyicaye ku ntebe y'imbabazi, ategereje ko we nanjye tumusanga. Umuntu wese ku giti cye yemera icyaha yiziho. Subiremo, umuntu wese ku giti cye yihana icyaha cye yiziho. Kandi niwihana urahirwa, urahinduka umwana w'Imana. Ariko niwanga kwihana icyaha uticujije, uzasaza umusaza wububa, icyaha cyo kikiri igisoro. Reka muri uyu mugoroba dusoreze kuri aya magambo nk'uko ariyo twatangireho ngo ni umunsi wo kuvuza impanda n'induru. Abazavuza impanda bazaba bishimira ko yaje aje kubacungura, abazavuza induru bazaba barira ko bagiye mu muriro wateganijwe umwanzi n'abamarayika be. Reko he kuzagira uwo muri twe wumvise ubutumwa bwiza uzajya mu muriro wateganijwe umwanzi n'abamarayika be, ahubwo twese tuzavuga nk'uko twasomye muri Yesaya 25:9 ngo mbwire Imana yacu twategereje iraje, ni muryo twishime, twishimire agakiza ke, kuko umukiza wacu aje, aje kutujyana, aturuhure, atuvane muri izi ngorane, adukize agahinda, adukize imibabaro, adukize intimba, adukize uburwayi. Nta muturage waho uzataka indwara, nta muturage waho uzataka indwara. Abahatuye bazabarwa gukiranirwa kwabo. Reka muri uyu mugoroba umuntu wese yihana icyaha yiziho, Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Amen. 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 Ave, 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 Ave,